Red Blue JD. 심해 우리 기관으로 뵙자주. 오 콘도 오지만 행기. 우가 콘도 오지만 우가 노가 바위. 나보가 바구치 치자와 모호라 모모코라나. 하고 수업지 타우 창원 후기. 이자 kuri byatunganyijwe n'inganda gusa ariko nanone kwita ku byo bahaga imibiri yabo twite ku byabaga bibakikije nibyitwaga bo umubiri wacu bijyanye n'ibikikije umuntu wa none mu kinyejana cya 21 nibihe twawurinda tubikura he tubiterwa nande biva he ngo ayikaze mu buzima nkingi uri kumwe na kubwimana Vedaste udashobora gusobanura impamvu y'ugutera nyamara icyo gisindisha gike gishobora kuburizamo imikorere myiza inyuranye yo mu miterere yawe nko kwibuka amakenga kwita ku bandi n'ubushake bwiza ibo bisanga muri guide de formation personnelle kuri page ya 33 na 34 mu mitwaro isi yikoreye ibiyobyabwenge bifite umutwaro wiyongereyeho bikabiri no mwanya wa mbere hari igeranya ryakozwe basanga ko abana 45 bamereye nabi hari ababyawe n'abasinzi abana 80% bifata nabi usanga barabyaye n'abanywi b'ibiyobyabwenge abana 70% b'inkora mabi badatinya ibibi ari abana bakomoka ku basinzi abana 63% b'ibigoryi babyawe n'abanywi babyo impanuka nyinshi zikorwa zituruka kuri bo kuko amaso n'amatwi yabo ngo ntibikora neza impanuka hagati ya 20% na 40% ziba buri mwaka ziterwa n'ibiyobyabwenge buri mwaka mu Busuwisi abashoferi 63% bahakura uruhushya rwo gutwara permis de conduire bazize ko banyoye ku biyobyabwenge bagatwara imodoka irindi igeranya naryo ryasanze ko abantu bicwa n'indwara zinyuranye abanywi babyo ari benshi cyane abantu bicwa na kanseri 3/4 n'ababinywa aba kandi bicwa no kuvira mu bwonko ku kigero cya 3/4 abica n'indwara z'umwijima n'agasabo k'indurwe n'9/10 habica n'indwara z'impyiko ni umwe kuri 5 habiswe n'impanuka 2/3 biterwa n'ibiyobyabwenge habiyahura 2/3 n'abaminywa igitunu cyo mu bihaha abantu bicwa n'umusonga izi mpanuka zifata abantu bari hagati y'imyaka 35 na 50 bisanga mu gatabo no enos enfants page 288 umuntu yariye nabi cyangwa yanyoye nabi bimutera indwara z'amoko yose bamwe bambara ibitaba amaze imbeho maze amaraso yabo ntagire mu ngingo zose iyo wambaye hamwe ahanduka hambika ubusa bituma umuvuduko w'amaraso avanye mu mutima agera ahambaye ubusa akagabanuka ingorane zikabanziriza mu mutima mu mitsi yumva no mu ihore iyo wabaje bagenzi bawe nawe uba witariranije n'umutima nama wawe imitsi yumva igahura n'intambara indwara z'ubwonko uziri kwiyongera kandi zimere n'aba bantu icyakora biraruhije kumenya ukanasobanukirwa iby'ubura kuko utagira gahunda usanga ariwe ntwari yo kuvuga abandi umugore utazi gutunganya uyumureba burinda abwira avuga ko ari bubitunganye mu kandi kanya umutegetsi yigisha abaturage gusaba imfashanyo saza akazirira ahantu henshi umunebwe ntashaka kwica amasaha yo kurya abanyamwete ku murimo usanga inyungu y'ibyo baruhira izwi n'abandi wabyaye nabo ugasanga yicuza ibihamwe n'ibindi byinshi biri kubuza abantu amahoro indwara zikaba zibonye urwaho nta muntu ubibibi ngo asarure ibyiza kandi iyo wimye ubwonko ibyo bukeneye ntabwo uhomba wenyine ubusa n'umugore ugaburira umwana akibagirwa umugabo we turi mu gihe gikumira ibyiza maze ibibi akaba ari byo bihabwa intebe bigahabwa ikaze intego y'ibibi ni ukurandura ibyiza nk'uko imbuto z'indwara zirwanya ubuzima umuntu atazi iyo biva n'iyo bijya ndetse benshi birirwa bagaburira indwara naho bo n'ubuzima bwabo bakicwa n'inzara ikirere duhumeka kirimo umwuka mubi ufite imbaraga zo kwica imiti yumva ishinzwe kwitegeka ntiyiri gucogoza imbaraga yo gutunganya bifite ubushobozi bwo kubuza umuntu kwifata tugeze mu gisekuru cyemera ikije cyose kandi kigaha uburenganzira byose kwiyongera kw'ibi bimaze gutuma ubwenge bunangirwa nicyo gituma ibi bikorwa ukabona ntacyo bitwaye umutima iki ni igihe cyo gusetswa n'ibidasekeje ni igihe cy'ubusinzi bw'isoni bwo gutaka ibyo utazi kandi ugakoba uwo mudafite icyo mupfa wakoze ibi ugasanga agira abayoboke kuruta wakoze ibyiza ibi byose bigaburirwa ubwonko bukabimenyera
ingaruka zabyo nizo tubana nazo muri munsi abamwe tutakita ku buzima bwacu bamwe tuti twanywa twarya tutabikora tuzafa ni ikimenyetso cy'ubwihebe gucika intege guhotera abandi ibana ibona mu gatabuka Traitement des troubles émotifs kuri page ya 42 igihe hafi ku isi yose inzara iri kubica bigacika igihe inama yo kurwanya inzara zitakiva mu byicaro igihe ubushyuhe bw'ubutayu biri kwiyongera ku isi igihe kwangirika kw'amashyamba kuri gutuma amazi akabanuka kandi akaba mabi muri iki gihe cy'igihombo rusange abantu bibereye mu ishuri ryo kwikubiraho kwigira basimbirimo mu birebana n'ibyiza by'abandi umuntu ahugiye mu bye bigatuma yica amatwi ngo atumve uburibwe bw'abandi benshi mu baturage barinaniwe ku byo batirirwa bateganiriza ejo kuko nibyo uwo munsi bayibona batazi iyo bivuye mu bakene n'abakene kurya nabi bimaze kuba nk'indwara y'icyorezo ni umutima mubi n'ingeso mbi nicyo cyatumye Curtis Shears w'i Washington DC avuga ko kurya nabi bifite uruhare runini mu bugizi bwa nabi bw'abasore ikibazo gikomeye ni uko umuntu arya agahaga ariko ntibuze ingingo kubura ibyangombwa ni byiza kurya ugahaga ariko indyo yuzuye yo ni akarusho wishaka ibyo ukunda gusa ahubwo reba ibyo ubuzima bukeneye umugabo n'umugore bo mu rwego rwo hagati rw'ubuzima bukeneye ibihumbikisho hagati 2000 n'ibihumbi 2800 buri munsi mu mwaka w'1968 muri Leta Zunze Amerika bavuze ko imiryango 9% batunzwe n'ibyo kurya bikennye abantu 10 million baryama bujuje igifu naho ingingo zabo zishwe n'inzara kubashakira ibisubizo n'ubushakashatsi bwimbitse harimo imiti itandukanye ndetse niyo mwari mwaramutumye tutangetwa yagarutse ku barwayi b'indwara zitandukanye asima ibibyimba diyabete umutima umutwe udakira kutabyara kudatera akabariro neza ndetse n'abagabo bashaka kongeresha gahunda gute igicuri imitsi imitezi kutajya mu mihango ku bakobwa ndetse n'izindi tutavuze nyaruka kuko muganga ngetwa yagarutse n'imbaraga zitandukanye aho yabazaniye imiti y'indwara zavuzwe haruguru ndetse n'izo mutumvishe uyu muganga ukoreye mu bihugu bitandukanye nk'u Rwanda Uganda Congo
Congo, Sudani na handi yaje n'imiti ikomeye kandi kabuhariwe mu kuvura indwara zitandukanye zananiwe n'imiti ya kizungu mu karere ka Rubavu ibyanyu namwe byasobanutse Dr. Ngetwa yabafunguriye ishami mu murenge wa Gisenyi akagari ka Bugoyi umuhanda umanuka ku Giponda hepfo gato ya Unama munsi y'icyapa cya taxi wanavunyisha kuri 0-7-2-3-7-6-10 kandi abinyemirambo ni Corona Turacom munsi gato y'akazu k'amazi cyangwa se ugahamagara kuri 0-7-8-4-9-3-6-6 Dr. Ngetwa mugana bungabunga ubuzima bwawe bikisha bikeneye biboneka mu byo kurya bifite vitamine proteine n'imyunyu ngugu abantu bafite imibiri ikennye n'abakunda kurya umugati urimo isukari imikati isanzwe amasose amafiriti ibinyobwa bivanzemo umunyu n'isukari benshi uburyohe nibwo bugenga amahitamo yabo iyo miri itagira intungamubiri zihagije ikisigira ba nyirayo n'amaraso akennye aya maraso akennye natuma imibiri yabo ishobora gufatwa n'indwara zanduza mu buryo butaguranye kandi imibiri yabo igahinduka akajagari k'indwara z'udukoko virus ibyo bita infection na virus z'indwara zinjizamo imbuto microbe zikagenda ziyongera kandi zishobora kwanduza sigira igihe sigira n'akazu kazo abashakashatsi mu birebana n'imirire myiza n'ingaruka yayo bavuze ko abantu barya ibyo kurya bikennye ntacyo bashobora kumara ibihugu byabo nta bwenge bafite bwo gutunganya gahunda y'imboneza mu bantu n'imboneza mikorere akaga duterwa n'isukari isukari ivugwa aha nikomoka mu bisheke kandi asikre ikabanyujwe mu nganda nubwo isukari iyi tugura ku masoko umubiri wacu yikenera ari kwikenera ku kigero gike kuko umubiri ukenera isukari ndemano iva mu biribwa maritose itigerigwa nabi ingingo z'umuntu igisheke ubwacyo kiba gifite isukari nziza ku kigero cya 15% wakinyuza mu ruganda kikazimiza kwivure manyesiyumu kuri 33% abantu batagira icyo bakora bagakora biyicariye isukari yabo ntikwirakwizwa neza mu maraso ibuza nayibona muri philosophie de la santé kuri page ya 51 kugeza kuri 53 ninansoreje ubuzima nkingi bwa none kwibutsa ko fanta imigati ya gato itabi inzoga inyama dessert creme yaurute secret imitobe yitwa syrup aniho abantu bakura isukari nyinshi umubiri udakeneye batabizi iyo babiriye bakanabinywa ku bwinshi isukari itera n'indwara ya diabete iryo zina ubwaryo risobanura kwambukiranya ki traverse ni indwara irangwa no gusohora inkari nyinshi ifite amoko hariho diabete ifata abasore ivurishwa ibintu bifite insuline hariho diabete ifata abakuze bene wahabwa ibyo kurya bitarimo isukari agahabwa n'ibinyobwa birwanya isukari diabete iterwa n'uko umubiri ubuza imisemburo ngengamikorere hormone ibyo bigatuma hypophyse ikora nabi ishobora guterwa no kunywa byinshi kenshi ni ubuzima nkingi amagara yacu tubungabunga ngo adasandara niyo twirukanka buri munsi twiyuhakuya dushaka icyarengera iyo ari mu kaga twese ducika intege tukabira ibyuya tukara amaboko wari kumwe na Kubwimana Vedaste Blue JD.